mwarimukazi inka igira ane naho njye mfite abiri ni amagi Tom amabere mwarimukazi ni iki gikunze kuba mu ipantaro y'abahungu kidakunze kuba mu y'abakobwa Tom imifuka mwarimukazi ni iki cy'amaguru hagati Tom amavi mwarimukazi ni ikihe gice cy'umubiri wanjye gikunze guhora gitose Tom ururimi mwarimukazi ni iki umugore afite umugabo aba afite ari kinini kurusha utamufite Tom igitanda